ibya George n'umugore nabyo rwose biratangaje. Umugore wa George: Sheri, ko mu busitani haraye hakaba hameze nabi ntacyo wamayira? George: ariko se kuko urabona se n'umukozi wo mu busitani? Umugore: none se ko nerobine wo muri dushe yagize ikibazo ntacyo wayikoraho? George: urabona se nsa n'umukozi wa za robine? Nuko George ahita afata inzira ajya kwitemberera. Agarutse asanga ubusitani robine yo muri dushe byose babikoze, nuko abaza umugore we. George: none se ko mbona byose byatunganye ninde wabikoze? Umugore: ni umuturanyi wacu hano wabikoze. Yambwiye ko ngomba kumutekera gato cyangwa se nkemera kuryamana nawe. George: ayiwe, nizere ko ariko nibura utaryamanye nawe ahubwo wamutekeye gato. Umugore: urabona se nsa n'umutetsi wa za gato?